Yes, nongeye kubaha ikaze, nizere ko mumeze neza. Isomo ry'uyu munsi ni umwitozo ugenewe ba bandi bashaka ko maîtriza inzira za gitari solo. Hari undi mwitozo rero ushobora kugufasha, aho ugenda unyuranya amanota, ngira ngo nawukoreye muri position ya sol cyangwa G major scale. G major scale, ngira ngo urabibona, urimo urabibona hano, ni ikiganza cyanjye kigomba kuba kimeze uku nyine nk'uko uri kubibona. Gatatu igakubita hano, rimwe ikajya kuri C, do, do, mi, re, do, mi, re, fa, mi, so, fa, la, so. Amanota ya mbere y'ibanze, do, mfite inota rya mbere riri mu nzu ya gatatu ku mugozi wa gatandatu, irya kabiri mu nzu ya kabiri ku mugozi wa gatanu, irya gatatu rikaza ku mugozi wa gatandatu mu nzu ya gatanu, ni agahera, urabibona hano. Iri rikurikiyeho rije mu nzu ya gatatu ku mugozi wa gatanu n'urutoki rwa gatatu, irya mbere, irya kabiri hano inyuma, irya gatatu hano, irya kane. Nkagaruka ku mugozi wa gatanu hano n'urutoki rwa mbere mu nzu ya kabiri, kansubiremo ntangire. Urabona ngarukiye hano mu nzu ya gatanu ku mugozi wa kane. Kansubiremo gake gake gake. Do, mi. Wibuke ko mi yo muri sol ari si, do, mi, re yo muri sol ni la, do, mi, re, fa. Fa yo muri sol ni do. Do, mi, re, fa, mi. Nkagaruka kuri mi, kuri si, mi, do, mi, re, fa, mi, so. Ibuka ko sol yo muri sol ari re. Sol yo muri sol ni re. Do, do, mi, re, fa, mi, so, fa. Nkagaruka hano, fa, la. La yo muri sol ni mi, kuko mi ni inota rya gatandatu muri gamme ya sol. Do, do, mi, re, fa, mi, so, fa, la, so, si. Si yo muri sol ni fa dièse, hano nyine mu nzu ya kane ku mugozi wa kane. Do, mi, re, fa, mi, so, fa, la, so, si, la, do. Do, mi, re, fa, mi, so, fa, la, so, si, la, do. Ubwo buturutse hasi uzamuka, ngira ngo reka nguhe bike, reka nguhe bike. Wowe ushobora kugerageza uno mwitozo uri gutegura izi ntoki zawe kuba umusoliste, uyu mwitozo uzakugirira akamaro. Gerageza rero uhe umwanya wa buri munsi, none ugenda upima umuvuduko wawe uko ushobora kwihuta cyane, niko biguha gukina nyine solo irimo uburyohe ku buryo bishaka. Ubutaha ningaruka nzamanuka noneho ngere hasi, nzamanuka ngere hasi. Genda witoze ibi. Ubutaha nzamanuka ngere hasi. Komeza rero witoze, komeza witoze gahoro gahoro, ni urugendo, ni ukwitoza nyine, ni gake gake. Uramutse ugize ikibazo, nk'ibisanzwe wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara. cyangwa ukanyandikira muri comment, ubundi tukareba uko bimeze. Murakoze cyane, komeza kugubwa neza.